imbaraga z'ikiganza kitagaragara zigiye kugaragara, ugiye kuzibona, uzashima Imana uti nabonye imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Hari ikiganza, haleluya, mwijuru. Saraba turashima Imana cyane ko tujyumeka umukabazima ni igishoro gikomeye. Ndakubwira abantu ngo ni igishoro kinini cyane, ni inyungu kuba uyu munsi tukibasha kuzamura umwuka, kuko hari benshi batakiri kuyibasha kubera intambara zitandukanye, ibibazo bitandukanye. Uyu munsi ntago bari kubasha kuvuga nkuko twebwe turi kuvuga, bamwe igihe cyabo cyararangiye, ndetse abandi nabo bari kuribwa n'umubiri ku buryo bukomeye. Ariko ndababwira ngo hirya y'imbaraga zose, hirya y'ibikurwanya byose, y'ibikuruhije byose, muzaniye ijambo rivuga ngo hari ikiganza kitagaragara kiri inyuma ya byose. Uzani ijambo rikubwira ngo hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Abakurikira iyi televiziyo Holy TV, abatangiye gukurikirana iri jambo n'abazarikurikira igihe cyose bazarikurikiranira, igihe cyose uzafungura iri jambo ukaryumva, ndagira ngo nkubwire uzarifate nk'irikubwiye ako kanya ubuhanuzi bwawe, ko hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zihishe inyuma y'ibyo byose. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara zigiye kugukorera igitangaza. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara ugiye kuzibona. Aho uzaba uri hose, naho uri hose, wowe uri gukurikirana iri jambo, n'ubuhanuzi bwawe bukumanukiye kugira ngo imbaraga z'ikiganza kitagaragara ziri inyuma y'ibyo bintu. Tubona mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli, ni ibice bibiri, umurongo wa 31 turagera ku murongo wa 35. Ngo nuko nyagasani wabonye igishushanyo kinini, kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane, kirabagirana cyane, cyari kiguhagaze imbere, kandi ishusho yacyo ikaba yari iteye ubwoba. Nuko icyo gishushanyo umutwe wacyo wari izahabu nziza, kandi igituza cyacyo n'amaboko yacyo cyari ifeza, inda n'ibibero byacyo byari imiringa, amaguru yacyo yari ibyuma, n'ibirenge byacyo byari igice cy'ibyuma n'ikibumba. Urabyitegereza ugeza aho ibuye ryaziye ritarimbuwe n'intoki ryikubita ku birenge by'icyo gishushanyo, n'ibyuma n'ibumba birabimenagura. Nuko icyuma n'ibumba n'umuringa n'ifeza n'izahabu bihera ko bimenagurikira rimwe, bihinduka nk'umurama waho bahurira muki, bitumurwa n'umuyaga ntibyagira ishyikizo. Maze iryo buye ryakubise igishushanyo rihinduka umusozi munini rirangiza isi yose. Amen. Reka turebe no mu gitabo cy'Abami, gitabo cya kabiri cy'Abami, ni ibice bitandatu, duhera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatanu. Ubukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati, duraho tuba imbere yawe hatubera hato,
noneho turakwinginze reka tujye kuri Yorodani umuntu wese akureyo igiti kwiyubakiraho kuba. Arabemerera ati nimugende. Umwe muri bo aravuga ati ndakwinginze emera kujyana n'abagaragu bawe. Aramusubiza ati ye ndashe. Nuko barajyana bageze kuri Yorodani batema ibiti. Umwe muri bo agitema igiti intorezo irakuka igwa mu mazi. Arataka ati mbonye ishyano databuja kuko yari intirano. Biri ku murongo wa gatandatu uwo muntu w'Imana aramubaza ati iguye he. Aramwereka ahera ko atema igiti agitera ku mazi intorezo irariremba. Aramubwira ati isingire. Arambura ukuboko arayisingira. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara nizo ugiye kubona hirya y'ibindi biganza byose wabonye. Iyi si ifite ibiganza, imiryango igifite ibiganza byakwakiriye mu bihe byinshi wanyuzemo. Hari ibiganza byinshi wabonye, hari n'ibiganza byinshi wiyambaje, ariko hirya y'ibyo biganza hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zikora imirimo ibiganza byananiwe. Iyo umuntu avutse gushika ku isi hari ibiganza bimwakira, hari ibiganza bimwiteguye, hari ibiganza biteguye ashyikiramo, hari ibiganza aruhukiramo akiva mu nda ya mama we, hari ibiganza umwana aruhukiramo. Kenshi ari ibiganza mama we aba yizeye ahamagara abantu akabwira ati ni wowe uzamperekeza ninjya kwa muganga ku munsi wo kubyara, ni wowe uzanyakirira umwana, ni wowe uzamwoza, ni wowe uzamwambika. Akenshi ugasanga uwo mubyeyi yiringiye ibiganza by'uwo muntu, ariko hari igihe yiringira ibiganza bitari byo kwiringirwa. Umwana akigera ku isi ibiganza aruhukiyemo bikaba ari ibiganza bitamwifuriza icyiza, bikaba ari ibiganza bimukuraho, bikaba ari ibiganza biteganya ku ejo hazaza he habi, akaba ari ibiganza by'abarozi, bikaba ari ibiganza by'ishyari, bikaba ari ibiganza bitifuza ko uwo mwana avuka, bikaba ari ibiganza bitifuza yuko uwo mwana abaho. Ariko twebwe nk'abantu ukizera umuntu ngo aba ari uzakwakirira umwana, nyamara ibiganza bigiye kumwakira ntabwo ari ibiganza byo kuruhukiramo. Hari ibiganza iyo umuntu ababaye ahura nabyo bikamubwira ngo humura, bikamuhumuriza. Ariko ibiganza by'abantu guhumuriza kwabyo ni uko umwanya mutoya. Wowe nkurikiye rero ndagira ngo nkubwire ngo wizere imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara nizo zigiye kugukorera imirimo. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara nizo ugiye kubona. Haleluya. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara nizo abana b'Imana bakwiye kwiringira. Twasomye ngo umugabo umuhanuzi w'Imana Elisa abana b'abahanuzi baramubwira ngo aho tuba ni hatoya, dore hatuba mukozi w'Imana ni hato. Turakwinginze ngo tujye kuri Yorodani buri wese yitemereyo igiti, kandi nitumara gutema ibyo biti turaza twubaka ahantu hagari. Turashaka kwaguka, turashaka kwaguka, tubona aho dukorera ni hatoya. Ubuzima turimo ntabwo buhagije, nta nubwo bunejeje, ariko turashaka kwaguka. Hari igihe uba ukumva ushaka kwaguka, ukumva ukeneye kujya gufata izindi mbaraga, ukumva ukeneye indi nkunga, ukumva ukeneye kugira ikindi kintu wakora kubera ko aho ubona uri ni hatoya. Ntabwo hakunejeje, ntabwo hanejeje abana bawe, ntabwo hanejeje umuryango wawe, ntabwo hanejeje umutima wawe. Uko wumva urareba ukabona ahantu uri ni hato. Ngarababwira ngo nimugende kuko numva mufite ibitekerezo byiza, nkuko nawe watangiye wumva
ufite ibitekerezo bizima byo kwaguka, ufite ibitekerezo bizima byo kurenga huri, byo kurenga umupaka, byo kurenga imbibi, ukumva ukeneye kwaguka ukagera kure. Bavuga ati nimugende, ndumva ufite ibitekerezo byiza, muteme ibiti kuri Yorodani, muze mwubake aho kari, aho muri koko nihatoye. Ngo habonekamo umwe yambwira ngo ndakwinginze emera ujyane natwe. Umukozi w'Imana umuhanuzi arabwira ngo ndaje tujyane. Bagezeyo harimo umwe atema igiti ngo agitangira gutema. Bibiliya yatubwiye ngo agitangira gutema, ngako kanya intore zitigwa mu mazi. Arataka cyane ati mbonye ishano muntu w'Imana, kuko intorezo yari intirano, ntabwo intorezo ari iyanjye. Intorezo yari inguzanyo muri banke, intorezo yari inguzanyo mu kimina, intorezo yari inguzanyo nagushije umuvandimwe, intorezo yari inguzanyo, intorezo yari intirano. Aramubwiye ati ni intirano mbonye ishano, none ngitangira gutema iguye mu mazi. Uzakurikira ubutumwa, uzakurikira ijambo, wari ufite intorezo arayifata agitangira gutema igiti. Nimvuga intorezo ntiwumve iyi ngiye gutema ibiti. Ahari ni inguzanyo wagiye kwaka muri banke, ahari wagiye banke wayatse wagiye kuyaka mu kimina ahantu mashyirahamwe abantu bagenda babamo hatandukanye, ahari ni umuvandimwe wa kwizeye aragenda arakwishingira agufata akaboko ati ngwino nkujyana ahantu. Uyu mudamu, uyu mukobwa, uyu muhungu, uyu mugabo ndamuzi, umwizere nkuko wanyizera, umwizere nkuko wanyizera. Akeneye miliyoni ebyiri, akeneye miliyoni eshanu, akeneye ibihumbi ijana, akeneye ibihumbi icumi, hari akantu ashaka gukora. None ndakwinginze mwizere nkuko wanyizera, muguriza aya mafaranga ndamwishingiye. Uwo mwanya agatwara intorezo, agatwara ya mafaranga, agatwara cya gishoro, azi yuko nawe agiye kwaguka. Aho yabonaga ari ni hatoya, imibereho yari arimo ntabwo bimvaga imushimishije. Ubuzima yari arimo yumvaga afashe igishoro nk'abandi, akagenda agashora akagura imbibi, kuko aho yari ari hari hatoya. Haleluya! Aho yari ari ntako hanganaga, yarebye avuga ngo kamfata ibitekerezo byagutse, ngende ntire intorezo, ngende ntire igishoro, ngende nguze banke, ngende nguze ikimina, ngende nguze umuvandimwe. Nyamara agitangira gushora, intorezo igwa mu mazi iburirwa irengero. Nyamara agitangira gucuruza, haize haza icyorezo nka coronavirus, haize haza icyorezo nka covid 19, ubuzima bwose burahagarara. Arataka ati mbonye ishano ya ntorezo y'abandi, cya gishoro cy'abandi, intore zitaragwa mu mazi. Ntabwo yabashije kwibuka yuko intorezo yari intirano. Intore zimaze kurengera mu mazi, yibutse yuko itariye, kandi yibutse yuko yayitiriye, kandi ategerezwa kwisubizayo. Intore zikigwa mu mazi nibwo yibutse yuko igishoro yacuruzaga cyari cy'abandi. Akimara guhomba, ubuzima bumaze guhagarara, imipaka ifunzwe, amaduka afunzwe, hari umuntu ndi kuvugana nawe, hari umuntu ndi kuvugana nawe, aka kanya intorezo yaguye mu mazi kubera ibihe isi ihagazemo, kubera ibihe isi ihagazemo ngo bya covid 19 byahagaritse ubuzima bw'abantu benshi. Intorezo z'abantu nyinshi zaguye mu mazi kandi zari intirano. Arataka aravuga ngo ngize ishano ko intorezo yari intirano. None ndabigenza gute? Nyiri intorezo ategereje ko nyicyura, ategereje ko nyimutirurira nkayimugarira uko yayimpaye. Aravuga ngo mbonye ishano, ndaza gusubiza iki? Ndaza gutanga iki?
nibaza kuyimbaza ndababwira ngo iki hari giyo bibaza ngo ese kigishoro ko gihiye kubera itorezo cyaje amaduka gafungwa isikaje mu kibazo cy'ubukungu ese ndabigenza gute ese ndagira nte ese kigishoro nzagisubiza ngikuye hehe dore kirengeye mu mazi nabangitangira gutema gusa nabangishora igirangura rimwe gusa none isi yose ishizwe muri ambarigo buri muntu wese akinyuranywe mu nzu buri gihugu cyose gikingiranye mu mipaka yacyo nta muntu wemerewe kurenga umupaka w'igihugu nta muntu wemerewe kurenga imbibi nta muntu wemerewe kujya ku isantere nta muntu wemerewe gukingura iduka nta muntu wemerewe kurangura nta muntu wemerewe kugurisha kubera yuko isi yose yahuye n'ikibazo none abafite intorezo z'intirano turabigenza gute wafite intorezo z'intirano afite amafaranga y'amaguzanyo afite amafaranga abari gukoresha imodoka bari bategereza kwishyura biragenda gute abari gukoresha moto bategereza kwishyura bizagenda gute abafite ibihumbi by'abandi bategereza gusubizayo bizagenda gute k'intorezo aricyo gishoro cyacu tutubaye dutangira gutema gusa kikagwa mu mazi aratakatakambira umukozi w'imana nunataka ntuzatakira umuntu uwo ari we wese atazakumvira ubusa uzareba umuntu uri umwuka w'imana uko hariho abantu imana yahagurukije kugira ngo bakorere abantu bayo kugira ngo ibakoreshe bakure abantu bayo mu kaga hari abantu imana yahagurukije kugira ngo bakorere abantu bayo babakure hari abantu imana yahagurukije ibagira abakozi b'abantu kuko abakozi b'imana turi abakozi b'abantu tubereye kugira ngo imana idukoreshe abari mu marira bahore abari mu gahinda buzura ibyishimo haleluya tubereye kugira ngo abari mu mubabaro buzura ibitwenge abari mu maganya buzura amashimwe umugabo ngo aravuga ngo mbonye ishyano kuko intorezo yari iy'abandi ntabwo yari iyanjye mukuru w'imana ndabigira nte umukozi w'imana aramubwira ngo ubonye irengera hehe ni ryari watangiye gucuruza dore covid 19 yaje shoye rimwe gusa ibintu birahagarara kandi iyi moto ureba iyi modoka ureba ririya duka ureba aka gashoro nari mfite gatoya ibihumbi icumi by'abandi byari ibitirano iyi shoka yari intirano ndabigenza gute aramubwira ngo fata igiti aragifata arakizana akijugunya mu mazi haleluya ngako kanya ya ntore zirareremba ndakubwiye ngo hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara nizo zigiye gufata intorezo zirerembeshe haleluya hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara izo nizo zamanutse ikiganza nge ndabona ikiganza kimanuka kuzana intorezo ahantu yagiye kuko ubona intorezo ni icyuma intorezo ni icyuma kijya mu mazi kikajya hasi ku musenyi ariko ndabona umukozi w'imana ahamagaye imbaraga z'ikiganza kitagaragara haleluya kiramanuka gifata intorezo mu mazi kirayizamura ndabona intorezo ireremba ariko ndabona ikiganza kitagaragara gifashe intorezo ku mazi ndabona intorezo ireremba ariko hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara kayirerembesheje hejuru y'amazi kiyifashe kivuye kuyireba ku musenyi hasi hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zigiye kukugaragarira mu buzima bwawe kubera intorezo y'intirano wari ufite imbaraga z'ikiganza kitagaragara zigiye kugaragara ugiye kuzibona uzashima imana uti nabonye imbaraga z'ikiganza kitagaragara hari ikiganza haleluya mu ijuru hari ikiganza hari ikiganza imana ifite ikiganza ikiganza cyayo cy'iburyo gikora imirimo icyo kiganza kiboneshwa n'amaso y'umubiri kiboneshwa n'amaso y'umwuka icyo ni ikiganza cy'imana kitagaragara haleluya ukandineza ngarota inzozi ndabona igishushanyo cyamuteye ubwoba abonye igishushanyo kimutera ubwoba ngo n'inzozi arazibagirwa ariko bahamagara umukozi w'imana wahamagariye gukura abantu mu kaga mu gihe igihugu cyose cyagiye gucura umuborogo igihugu cyose cyari kigiye gucura intimba abanyabwenge bose bo mu gihugu bagiye kwicwa
umukozi w'Imana Daniyeli aravuga ngo mwemuretse kwica kuko mwijo hari Imana imenyekanisha ibihishwe, mwijo hari Imana igaragaza ibitagaragara, mwijo hari Imana itajya yibagirwa, mwijo hari Imana izana igahishurira abantu bayo ibyo byamenyekanye, ibyo byahishuwe wowe ukabyibagirwa, ariko mwijo hari Imana itajya yibagirwa. Umwami aramureba aramubwira ngo Daniyeli ushobora kumbwira inzozi narose? Daniyeli aramubwira ngo mwijo hari Imana ibishobora, ntago ari ubwenge bwanjye bushobora kubikora, nta nubwo nduta ari uko nduta abanyabwenge bose bo mu gihugu, ariko mu ijuru hari Imana iri bumenyeshe ibyo warose. Aramubwira ngo dore icyo warose ni iki ngiki, cyari igishushanyo gikomeye kinini ku buryo nawe kirebye ukagira ubwoba. Aramubwira ngo ku mutwe cyari kimeze nk'izahabu, ngo kandi ku gituza ngo cyari kimeze nk'ifeza, ngo mu nda hacyo hari hameze nk'umuringa. Aramubwira ngo ku maguru no ku bibero no ku birenge cyari icyuma, ndetse ngo araho cyagaragaraga nk'icyuma kivanze n'ibumba, ngo wakibonye nawe ngo kigutere ubwoba, ngo wakibonye nawe kiguhindisha umushyitsi. Yesu nashimwe cyane. Mu buzima hari ibishushanyo uri kubona bikaguhindisha umushyitsi, hari ibishushanyo uri kubona bikagutera ubwoba, kuko ndetse nta n'uwo bitatera ubwoba, nta n'umwe uhari atabona icyo gishushanyo ngo agire ubwoba. Ariko mu ijuru hari Imana ifite ikiganza kitagaragara, kitagaragarira amaso y'abantu, kitagaragarira umubiri, kitagaragarira umuntu uwo ari we wese, kibonwa n'abari mu mwuka. Daniyeli ngo agiye kubona abona ngo hamanutse ibuye ngo rihiritswe ngo ridahiritswe n'intoki. Haleluya! Ngo ntabwo yigeze abona umuntu agenda guhirika rya buye, ngo ntabwo yigeze abona hari abantu basanane bateranirwa ngo duhirikire ibuye, ngo abona ibuye rirahirimye ngo ridahiritswe n'intoki. Haleluya! Hari ikiganza kitagaragara cyohereje ibuye, hari ikiganza kitagaragara cyohereje ibuye ngo riramanuka rigwira cya gishushanyo ngo kirajanjagurika cyose, kiramenagurika cyose, gihinduka ivumbi ngo haza umuyaga ngo urakijyana ngo ntacyo ntaba hakibukwa. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara nizo zigiye guhirika, nizo zigiye guhirika. Ikiganza kitagaragara nizo zigiye guhirika iryo buye rigwira icyo gishushanyo cyaguteye ubwoba mu buzima bwawe. Hari igitondo kimwe wabyutse usanga igishushanyo kiguteye ubwoba, ahari ntabwo ari igishushanyo kingiki tureba, wasanze urwandiko rwagarika ku kazi, urebye icyo gishushanyo ugira ubwoba. Ahari si urwandiko rwagarika ku kazi, ni inama zagukoraniye uzimenye ugira ubwoba. Uyu munsi ntabwo bandika urwandiko rw'urupapuro bohereza kuri SMS, ubutumwa bugufi barabukoherereje ubusomye ugira ubwoba, bakoresheje imeri ugira ubwoba, barakwandikiye kuri WhatsApp ubibonye ugira ubwoba, barakoherereje urebye ubwo butumwa buje ugira ubwoba, inama zateranye ku kazi urebye ugira ubwoba, warebye icyo gishushanyo nawe ubwo uhinda umushyitsi, uravuga ngo ibyanjye birarangiye, umuryango wanjye urarangiye, ese ndabigenza gute noneho? Iriya nama yateranye ndakizwa n'iki? Inama yo kwirukana ku kazi, inama yo kugusezerera ngo utahe, ahari si inama yo kazi, ni inama y'abarozi n'abakonikoni yarateranye. Izo nama nawe uzimenye ko zirimo guterana, abarozi bari guterana ngo bakohereze amahembe, abarozi bari guterana kugira ngo ibyaha bijye mu mwaku, abarozi bari guterana ngo ibyaha bijye mu inyatsi, ngo ibyaha birangire, ngo ahawe ntabe hakibukwa. Umenye izo nama nawe ugira ubwoba,
ariko ndakubwira ngo hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zije kumanuka, hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zije kohereza ibuye, hari ibuye rigiye kumanuka, iryo buye ni Kristo Yesu, Kristo w'i Nazareti. Iryo buye rigiye kumanuka, rigiye kugwira izo nama mbi zose mu izina rya Yesu. Hari ibuye rigiye kumanuka ihiritswe n'ikiganza kitagaragara rigiye kugwira ku kagambane mu izina rya Yesu. Hari ibuye rigiye koherezwa, haribu yarigiye koherezwa, haribu yarigiye koherezwa, yoherezwa n'ikiganza kitagaragarira amaso y'abantu, rigiye kugwira abakonikoni, rigiye kugwira abarozi, rigiye kugwira abacuraguzi, rigiye kugwira amahembe, rigiye kugwira imbaraga z'abarangi, rigiye kugwira imbaraga z'umwijima, rigiye kugwira imbaraga z'ikiganza kitagaragara, rigiye kohereza ibuye. Ikiganza kitagaragara kigiye kohereza ibuye. Ikiganza kitagaragara kigiye kohereza ibuye, rigiye kugwirizwa nama mbi, rigiye kugwirizwa nama mbi, rigiye kugwirizwa nzandiko, rigiye kugwirizwa nzandiko zakwandikiwe, rigiye kugwira, rigiye kugwira ako kagambane, rigiye kugwirwa ubutumwa bakwandikiye. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara mu izina rya Yesu zigiye kumanuka, zigiye kumanuka, zohereza ibuye, zohereza ibuye. Imbaraga z'ikiganza kitagaragara zigiye kumanuka, zohereza ibuye, rigiye kugwira ibyo bigeragezo, rigiye kugwira izo ntambara, rigiye kugwira ubwo burwayi. Hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara, izo mbaraga nizo zikora operasiyo mu nda y'umuntu, izo mbaraga nizo zigiye gukora operasiyo mu maraso, izo mbaraga z'ikiganza kitagaragara nizo zonyine zigiye kugukiza, izo mbaraga z'ikiganza kitagaragara. Tugiye gusenga, ngiye gusoza kubwira ngo hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara ugiye kwakira mu buzima bwawe, hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara ugiye kwakira. Wowe ukurikiye Holy TV aka kanya, nawe uzayikurikira igihe cyose uzafungura ubutumwa buzaba ubwawe, buzaba ubuhanuzi bwawe, buhindura amateka. Sinzi, sinzi, hari utegereje ngo ngo imipaka nifungurwa ngo azoherezwa mu mahanga, hari utegereje kuzajya kwivuriza mu Buhinde, hari utegereje kuzajya kwivuriza muri Afurika y'Epfo, hari utegereje kuzajya kwivuriza muri Kenya, hari utegereje kuzajya kuvurizwa ahantu kure. Nyamara hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara, hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zishobora gukora operasiyo mu ayo maraso, zishobora gukora operasiyo mu iyo nda, zishobora gukora operasiyo mu bwo bwonko, zishobora gukora operasiyo. Imbaraga z'ikiganza zitagaragara, ndagira ngo dusenge Imana, ndagira ngo dusenge Imana. Usengane nanjye, wowe ukurikira ubutumwa, wowe ukurikira ijambo, usengane nanjye, usengane nanjye. Aho uri mu cyumba cyawe, aho uri mu nzu yawe, aho uri ku kazi, kuri kompiyuta yawe, kuri telefone yawe, kuri smartphone yawe, aho uri ndagira ngo ufatanye nanjye gusenga, duhamagare imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zigiye kumanuka. Ngiye gusengana n'abarwayi aka kanya, ngiye gusengana n'abarwayi bari kwa muganga, ngiye gusengana n'abarwayi bagaramye ku bitanda, ngiye gusengana n'abarwaza bari ku mabaraza y'ibitaro. Hari abarwaza bari kwibaza ngo bizagenda bite, hari abari kwibaza ngo bizagenda gute, hari abari kwibaza ngo se uyu murwayi bizagenda gute. Aho ugaramye aho kwa muganga, aho ngaho ukurikiye ubutumwa, hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara, hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara, hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara, hari imbaraga ziva mu ijuru z'ikiganza kitagaragara. Iyo ni ikiganza cy'Imana, iyo ni ikiganza cya Yesu, iyo kiganza kitagaragara kiye gukora ibikomeye muri wowe, kiye gukora ibikomeye muri wowe. Sengana nanjye, sengana nanjye. Yesu Kristo wabambwe, Yesu Kristo w'i Nazareti, nzi neza yuko ikiganza cyawe gikora ibikomeye, ikiganza cyawe gikora, ikiganza cyawe kirahembura, ikiganza cyawe gihindura amateka, ikiganza cyawe nicyo gikiza indwara. Ndasengana n'uyu murwayi uri mu rugo rwe, ndasengana n'uyu murwayi uri kwa muganga, ndasengana n'uyu murwayi uzaba ari mu ndege agiye, ndasengana n'uyu murwayi uzaba musezere kwa muganga ngo agenewe gutegereza umunsi we. Ndasengana, ndasengana n'aba barwaza bihebye, ndasengana n'aba bantu bafite ikibazo cy'uburwayi baruhijwe n'umubiri, ko hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Icyo kiganza nicyo gikiza, icyo kiganza nicyo kibohora, icyo kiganza nicyo kiruhura, icyo kiganza nicyo gihumuriza. Sengana nanjye wowe uri kwa muganga, sengana nanjye wowe uri mu rugo, sengana nanjye wowe uri ku ibaraza ry'inzu yawe, sengana nanjye wowe uri mu cyumba cyawe, ko hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Yesu, nzi neza kukiza.
ndashaka gusengana n'abatiriye intorezo. Hari abantu batiriye intorezo, hari abantu batiriye intorezo mu buzima bwabo, hari abantu bafite intorezo z'intirano, hari abantu bafite ibishoro bacuruzaga batiriye ahantu mu mabanki cyangwa se mu bimina cyangwa se bagujije abavandimwe babo. Abo bantu ndashaka gusengana nabo, babwira ngo mwizere imbaraga z'ikiganza kitagaragara, babwira ngo mwizere imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Izo mbaraga nizo zishobora gufata iyo ntorezo, izo mbaraga nizo zishobora gufata iyo ntorezo zikareremba, izo ntorezo, izo mbaraga zishobora gufata igihombo zikavaho, zifite guhagarika imbaraga z'igihombo, imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Sengana nanjye wowe mucuruzi, sengana nanjye wowe ukomeye mu bucuruzi yawe uciriritse, waba ushora make waba ushora menshi, hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zigiye guhagarika igihombo, zigiye kuzamura iyo ntorezo ukayibona. Uzavuga imbaraga z'ikiganza kitagaragara, uzabwira abantu imbaraga z'ikiganza kitagaragara. Sengana nanjye. Mana yo mu ijuru, Mana igira neza, no ukura ku cyavu, no uha abantu imikorere, no uha abantu gukora, no uha abantu imugisha imirimo y'amaboko yabo. Abavandimwe baragiye batira intorezo, batira amafaranga, batira ibishoro, barashoye bagicuruza rimwe gusa bahita bahomba. Haza icyorezo nka COVID-19 cyangwa gihagarika ubuzima bwabo, none barimo barataka ngo turabigenza gute ko aya mafaranga ari amatirano. Nyamara muri wowe hari imbaraga z'ikiganza kitagaragara zishobora gufata iki gishoro kikigarura mu biganza byabo. Sengana nanjye, sengana nanjye, wizere wowe ukurikira Holy TV, sengana nanjye wowe uzayikurikira aho uzaba uri hose. Ubuhanuzi buzaba ari ubwawe, iri jambo rizaba ari iryawe. Imbaraga z'ikiganza zitagaragara, korana nanjye, fatanya nanjye gusenga mu izina rya Yesu. Mana yo mu ijuru, Mana igira neza, reka abantu bazavuga imbaraga z'ikiganza zitagaragara, reka abantu bazavuga gukomera kwawe, bavuga ngo twabonye ikiganza kitagaragara, twabonye imbaraga z'Imana, twabonye kugira neza kw'Imana, twabonye imbaraga z'ikiganza cy'ikiganza kitagaragara, twarazibonye. Zidukura mu maganya, zidukura mu marira, ziduha ibyishimo. Ndashaka gusengana, ndimo nsenga iri joro, numvishe umwuka mbwira ngo nsengere abantu badasinzira, nsengere abantu badasinzira kubera umwuka w'ubuhunzi ubariho, kubera umwuka w'ubuhunzi. Impunzi aho ziri hirya no hino ku isi, zaba iz'abakongomani ziri mu Rwanda, zaba iz'abarundi ziri mu Rwanda, zaba iz'abarundi ziri muri Kongo, zaba iz'abarundi ziri mu, zaba iz'abakongomani bari mu Bugande, umwuka w'ubuhunzi. Ndahamagara imbaraga z'ikiganza kitagaragara, ukubite umwuka w'ubuhunzi. Kuba mu buhungiro biraryana, kuba mu gihugu kitari cyawe biraryana. Atari wowe wijyanyeyo, atari wowe wagiye kwiga, atari wowe woherejwe n'igihugu cyawe, ukagenda kubera ubuhunzi. Hari imbaraga zigiye kohereza ibuye ridahiritswe n'ukuboko k'umuntu, imbaraga z'ikiganza zitagaragara, icyo buye rigwira umwuka w'ubuhunzi mu izina rya Yesu. Maze abantu basubire mu bihugu byabo, abantu bagenda bajye kubaka ibihugu byabo, abantu bajye kuvuga Imana mu bihugu byabo. Imana isezerera ubuhunzi. Niyo ngiye guhamagara aka kanya, fata nanjye gusenga. Aho uri ufite umuntu uri mu buhungiro, aho uri ufite umuntu wahunze, aho uri wowe wabuze umuntu wawe, aho uri mu nkambi uzakurikira iri jambo. Hari imbaraga z'ikiganza zitagaragara zigiye kohereza ibuye rigwira umwuka w'ubuhunzi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Sengana nanjye, ndakubita hasi umwuka w'ubuhunzi, ndakubita hasi umwuka wo kugenda mu mahanga atari ibihugu byohereje abantu, atari amashuri abohereje, ahubwo ari umwuka w'ubuhunzi. Ndawuhagarika, ndawusenya. Imbaraga z'ikiganza zitagaragara zohereza ibuye ridahiritswe n'ukuboko k'umuntu, rigwira umwuka w'ubuhunzi. Ndashaka gusengana n'abantu bafite za ministeri z'umurimo w'Imana. Hari abakozi b'Imana bafite za ministeri zitandukanye, bagiye kubona ibintu birahagaze ndetse bari kwibaza ngo ibintu bizagenda bite. Ariko reka mbabwire ngo hari imbaraga z'ikiganza zitagaragara zigiye kugwira uwo mwuka ufunga amatorero, umwuka uhagarika umurimo w'Imana.
Barikibaza se ngo bizagenda gute ariko sengana nanjye uko hari imbaraga z'ikiganza bitagaragara umurimo usa nkaho naho hagaze urabona usa naho hagaze ariko hari imbaraga z'ikiganza bitagaragara zigiye kuhagarika uzashima Imana uvuga ngo nabonye imbaraga z'ikiganza bitagaragara nari nzi yuko byarangiye nari nzi ko ntazongera guterana nari nzi ko ntazongera kuririmba nari nzi yuko worship team yarangiye nari nzi ko korali yarangiye ariko mbonye ikiganza bitagaragara kigaragaza abakozi b'Imana ku ruhimbi ikiganza itagaragara kihagarika abakozi b'Imana mu biterane hari imbaraga z'ikiganza itagaragara hari imbaraga z'ikiganza itagaragara zitazemera umurimo w'Imana uhirima humura iyo ministeri yavuye ku mutima w'Imana humura iyo ministeri yavuye ku biganza by'Imana hari ibiganza byifuza yuko wahiri ariko hari ikiganza kitagaragara kigiye guhagarika umurimo w'Imana ugahagarara wemye ugahagarara mu mashimwe sengana nanjye Uwiteka Nyiringabo niwe watangije umurimo niwe watangije za ministeri ariko haje ibihe by'amagume haje ibihe bitunguranye haje ibihe bitavuye ku bakozi bawe ibyo bihe byaraje birabatungura nabo bajye ko nabona ministeri zirahagaze ariko ndahamagara imbaraga z'ikiganza kitagaragara zitere ku murimo uhagarare neza wemye abakozi b'Imana bakomeze bakore Uwiteka Mana ikomeye nta yindi Mana atari wowe ni ukwiringirwa no kwizerwa twizeye imbaraga z'ikiganza kitagaragara ko zigiye gukora imirimo itangaje kuva uyu munsi n'iteka ikiganza cyawe kiracyakora imirimo kuva tukumenye kugeza igihe cyose tugihumeye ku mwuka wazima turakizera imbaraga z'ikiganza cyawe kitagaragara icyo kiganza cyawe gikomeza gikora imirimo ku bakwiringiye bose byambaje tubyizeye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo wabambwe amen Imana ibahe umugisha uko mukomeza gukurikira ijambo ry'Imana kuri Holy TV muzagenda mwakira imbaraga z'ikiganza kitagaragara Imana mwije ibahe umugisha amen Ndubabare wihaye